nongeye kuba ikaze nshuti bakunzi babaho neza, nongeye kubifuriza gukomeza kugira ubuzima bwiza, nongeye kubifuriza gukomeza kubaho neza, nongeye kubifuriza kurama no kuramba. Nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Baha ikaze. Hari umukunzi wacu uri muri Suwede cyangwa Sweden yari yatwandikiye atubwira ko afite ikibazo cyo gutukura amaso. Amaso ye yabaye nk'ibishirira ahora atukuye kandi bikaba byarizanye, akaba yarashyizemo imiti y'ubwoko bwose y'amaso bikaba byaranze. Rero uyu munsi nkuzaniye umuti, uyu muti uvura gutukura kw'amaso, uyu muti ukesha amaso yanduye hanyuma ukagira amaso y'umweru dede. Ariko nk'uko mumaze kubimenyera, mbere yuko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama, ukamenya uko ugomba kwitwara, ukamenya ibyo ugomba kwirinda, ukamenya igishobora kugutera ubwo burwayi kugira ngo ubwirinde, dore ko kwirinda biruta kwivuza nk'uko murambe babwira. Ikintu kiza ku mwanya wa mbere gishobora gutuma amaso yawe atukura nibyo bakunze kwita allergy. Allergy ishobora guterwa n'ikirere, ishobora guterwa n'umwuka w'ahanuri, ishobora guterwa n'imihindagurikire y'ikirere, ishobora guterwa n'umwuka utari mwiza bitewe n'icyumba uraramo. Niba rero ufite amaso atukuye ukaba uba mu cyumba gifunganye, ukaba uba ahantu hafunze hatagera umwuka, hatagera idirishya, rero ibingibi bishobora gutera amaso yawe gutukura. Niba ukorera ahantu hari imyotsi, ahantu mu ruganda cyangwa uturanye n'uruganda, akaba hari umwuka mubi uterwa n'urwo ruganda cyangwa ibyotsi biva mu rwo ruganda, ibi byotsi nabyo bishobora gutuma amaso yawe ahindura ibara, amaso yawe aba umutuku agasa nk'igishirira. Ikindi gishobora gutuma amaso yawe atukura bikabije ni nko ku bantu bakorera ahantu hari ivumbi cyangwa umucanga. Niba ivumbi rikugiye mu maso cyangwa umucanga ukakujya mu maso, ikintu cya mbere ugomba kwirinda kubyiringira amaso. Kubera ko mu jisho haba horoshye, haba harimo amatembabuzi cyangwa amarira, rero haba hari udutsi dutoya two mu jisho dutwara amaraso mu jisho. Rero iyo mu jisho hagiyemo ikintu cyangwa utokowe cyangwa nubwo haba hagiyemo utwanda wowe udashobora kurebesha amaso, rero iyo ubyiringiye mu jisho rirakomereka kubera ka kantu kagiyemo. Rero iyo rimaze gukomereka twa dutsi tw'amaraso tugaturika cyangwa tukabyimba, nibyo bitera gutukura kw'amaso, ugasanga amaso yaratukuye, amaraso ari kuzenga mu maso. Mu maso kandi hashobora kujyamo amavirusi, nk'abantu bakunda koga amazi mabi mu maso, nk'abantu banyura mu mugezi, umugezi agezemo agakaraba mu maso, cyangwa ahantu hari kano y'amazi mabi ifite utuyoka mu mazi tuva mu butaka. Turiya tuyoka rero iyo ukarabye mu maso natwo tukakujya mu maso, utu tuyoka natwo dushobora kugutera uburwayi bw'amaso. Niyo mpamvu rero gukaraba mu maso uba ugomba gukaraba amazi meza. Binabaye byiza wajya ukaraba amazi atetse, amazi afite isuku, amazi wizeye ko ari meza, akaba ariyo ukaraba mu maso. Ikindi gishobora gutuma amaso yawe atukura ni ukunywa ibinyobwa bisembuye. Kunywa ibinyobwa bisembuye ni kimwe mu bituma amaso atukura. Ukubinywa cyane bigira ingaruka ku dutsi tujyana amaraso mu maso, kuko iyo unywa ibinyobwa bisembuye utu dutsi dushobora gufunguka cyangwa tukaguka tukabyimba bitewe n'umusemburo mwinshi w'ibi bisindisha wamaze kujya mu maraso, hanyuma bigatuma utudutsi tuzengamo amaraso. Aya maraso akaba ari agaragara mu jisho, bikagaragara ko amaso atukuye. Mu gihe rero ufite amaso atukuye ugomba kugabanya ibinyobwa bisembuye.
Rero niba utukuye amaso, ukabunywa ibinyobwa bisembuye, ukabuhora kwa muganga, uhoza imiti mu maso, rero nagira ngo nkubwire ko uburi guta igihe, nagira ngo nkubwire ko nta kintu na kimwe bishobora kukumarira, ahubwo kureka ibinyobwa bisembuye, kureka ibinyobwa bisembuye ni wo muti mu gihe cyo kunywa ibinyobwa bisembuye, mu gihe wamaraga unywa inzoga, ahubwo ukanywa amazi ahagije, amaso yawe azongera aba umweru dede, umutuku amaraso ashiremo. Ikindi gishobora gutuma amaso yawe atukura ni ukudasinzira bihagije. Amaso ananiwe atuma amaraso yireka mu maso, kandi uko umuntu agenda buri bitotsi bigabanya umwuka mwiza umuntu ahumeka oxygen. Uyu mwuka rero bitewe n'uko uba wabuze ibitotsi, amaso yumagaye, amaso atakibona amarira ahagije kugira ngo ijisho ribashe kwikaraga neza, rero ibingibi nabyo bituma amaso yawe atukura. Niba rero ufite amaso atukura ukaba utajyusinzira neza bihagije, ikintu cyakuvura, ikintu cyakurinda gutukura aya maso, nuko wazagabanya ibyo ukora cyangwa ukagabanya imitekerereze yawe. Rero ibyo byose ugomba kubigabanya kugira ngo amaso yawe yongere asubire nk'uko yari ameze, yongere abe meza abe umweru dede. Ikindi gishobora gutera amaso gutukura ni uguhora utwara ibintu biremereye, ni uguhora wikoreye ibintu biremereye. Aha ngaha ni nko ku bakora akazi ko gutwara imizigo, ugasanga umuntu ahora yikoreye ibintu biremereye, ibi nabyo bishobora gutera amaso gutukura. Kubera ko niwikorera ibintu biremereye cyane, uzasanga bwa buremere bwatsikamiye imitsi yo ku ijosi, hanyuma twa dutsi dutoya dutwara amaraso mu jisho dutangire gukoresha imbaraga zidasanzwe bitewe n'uko amaraso atari gutambuka neza, hanyuma usange twabyimbye cyangwa twaturitse amaraso akareka mu jisho. Rero umuntu wese kubonye akabona ko amaso yawe atukuye, amaso yawe yabaye igishirira. Ikindi gishobora gutuma amaso yawe atukura bidasanzwe ni uguhora urwaye inkorora n'ibicurane. Ku muntu uhora urwaye inkorora n'ibicurane, ku muntu witsamura akibyiringira mu jisho, ku muntu urwara gripe cyangwa ibicurane amaso agahenengera, amaso agatukura, ntabwo ari byiza rero kubyiringira mu jisho mu gihe urwaye gripe, kuko mu gihe urwaye gripe cyangwa urwaye umutwe, ibi bituma twa dutsi two mu jisho dushyuha kubera ko umutima uba utari gutera ku kigero cyawo. Rero bituma amaraso ashyuha, hanyuma mu gihe wibyiringiye mu jisho twa dutsi two mu jisho ukaba wadukomeretsa. Ibi rero bizatuma amaso yawe atukura, niba urwaye gripe, niba harakanuka kugiye mu jisho, niba wumva ijisho rikuriye, niba wumvise hari ikintu kidasanzwe mu jisho, irinde kuribyiringira. Dore rero umuti mwiza uzakoresha mu gihe wamaze kubahiriza izi nama zose. Ufata karote ebyiri ukazironga, wamara kuzironga neza ukazikata duto duto, warangiza ukazishyira muri blender cyangwa kandi kamashini koza ufite gakora imitobe, ubundi ugafata amazi yuzuye igikombe cyangwa ikirahure ugashyiramo ugasya, hanyuma ukajya unywa uyu mutobe ibikombe bibiri ku munsi, kimwe mu gitondo ikindi nimugoroba. Uyu ni umuti mwiza uzatuma amaso yawe aba umweru dede, uzatuma gutukura kw'amaso bishira, kandi bizatuma amaso yawe areba neza, bizatuma amaso yawe agubwa neza. Uyu ni umuti mwiza w'amaso, kandi si ngombwa ube waramaze kuyarwara. Nawe ushaka kurinda amaso yawe, nawe ushaka ko amaso yawe atazahuma, nawe ushaka ko amaso yawe uzarinda ujya mu zabukuru kireba neza, ushobora gukora uyu muti ugatangira guhinunga mubiri zuzuye amaso yawe.
Murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza. Icyo nakwibutsa rero nuko nakwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa sabone mu gihe waba ari ubwa mbere udukurikiranye kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza tuba turi kugutegurira mu buzima bwa buri munsi. Ikindi nakubwira nuko spirulina ari umuti mwiza ushobora kukurinda ubwo burwayi bwose, nuko ari ikiribwa muti gishobora kongera intungamubiri ndetse n'imisemburo ishobora kugufasha gukemura ibibazo byose umubiri uhura nabyo. Ikindi nakwibutsa nuko mu gihe waba ushaka kwivuza cyangwa kwisuzumisha cyangwa ushaka ko tukugezaho umuti aho wibereye, wahamagara kuri 071 16 93 27.